Ya reka nagire mbashimira cyane mwese abakunzi ba BTN TV. Murabimenyereye ko tugenda tuganira n'abantu b'ibyamamare bagiye batandukanye kugira ngo tugende tumenya uko biba byifashe cyangwa uko bimeze mu buzima bwabo bwa buri munsi. Uyu munsi rero ntabwo usanzwe umuntu turi kumwe nawe afite story ikomeye cyane iri kuvugwa iri kugarukwaho cyane mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Reka mbe muhe umwanya nawe abibwira ubundi dukomeze tuganira. Musore bimeze gute? Byiza muraho neza. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ngaho utangira utwibwira ubundi ni muninde turi kumwe? Nitwa Sibomana Emmanuel, abenshi banze nka Patrick wo mu runana niho bamenye, abandi banze nka Papa Stari. Ngira amazina nka ishoka. Amazina nka ishoka. Sibomana murunana ngo ni Patrick. Patrick murunana papa w'abastari. Mwisi y'abastari n'ubwamamare muri rusange. Ngira ngo wenda papa w'abastari impamvu ryaje ni uko mpurana n'abastari nkunze kuba ndi kumwe nabo. Abantu bashaka kujya kubareba wenda kuri Instagram yanjye twa Sibomana akadomo Emma hari abastari benshi batandukanye. Tutaragera aho ngaho ubundi Sibomana. Sibomana ni muntu ki? Tubwire mu ncamake Sibomana kugeza ageze mu runana aho yitwa Patrick. Ndo munyarwanda mbere na mbere ndo mwana wa gatatu abanziza n'abakobwa ariko ubona abadamu barashatse abankurikira na abasore. Ubusamwe ni bangahe? Kuri turi batanu ndimo hagati abambanza ni babiri n'abankurikira ni babiri. Ngo ndo wa gatatu ariko nge ndimo hagati abambanza n'abakobwa barashatse n'abadamu bankurikira bararangije umwe ubu ngubu yarangije secondaire ari muri polisi y'u Rwanda undi yarangije na secondaire yabonye buruse ubu ngubu nyine azajya muri kaminuza y'amashuri natangira. Ikindi navutse ku itariki 12 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'1985 mvukira mu majyepfo akarere ka Nyanza umurenge wa Kigoma akagari naho bita ku Gasoro. Ibyo ndumva bibaye kugira ngo ubundi ugere mu runana reka bariho duhera byagenze gute? Nagiye kubisaba. Ni ryari? Muhe mwaka? Ese warabisabye bahita babyemera? Nagiye kubisaba mu mwaka wa 2010 iki gihe bakoreraga Iremera ko nari ntarajyamo dusigaye dukora Kimironko. Na 10 ndabasaba barabinyemerera ntese bisaba iki n'iki bambwa ko basaba kufite impano ko nta mashuri bisaba uramutse kuramutse nayo yafite byabara akarusho cyane no kufite impano ariko uzi no gusoma no kwandika ku buryo wajya ubasha gusoma script no kugira nyine ngo ubashe gupanga ibintu ndabansaba kwandika ibaruwa nshyira n'adresse zanjye ndabikora ndategereza amezi atatu rato bora ntibampamagaye nsanku bivuyemo ariko nyine ko nari umufana n'umukunzi warwo ndagunda bikomeza bigeze mu mwaka 2012 mva harashize imyaka 2 numva barampamagaye ati siwe runaka ni siwe wasabye ibi nibi ejo bundi rero uzaze gukora ikizami njya kugikora nyine twa turi benshi nyine kugamahirwe mbarusha amanota nyine Patrick Rory Patrick nyihanga gutyo bahita bambwira umunsi wa recording njayo nyene ubuzima barakomeza n'uyu munsi urumva ko imyaka 8 irashize. Umaze imyaka 8 ukina mu runana nka Patrick? Yego. Ni ikihe kintu kimwe uhora wibuka buri munsi uvuga uti ikintu ntago nzakibagirwa mu mateka y'urunana nubwo naruvamo? Kino kibazo kiragoye kugisubiza kuko memories ni nyinshi nkigeramo bwa mbere ukuntu banyakiranye urugwiro sinarinzwe nta muntu umwe warunzi no mu buzima busanzwe nta muntu nta bantu benshi bari banzi uretse ndabo twabanaga aho ngaho mu gipangu urumva. So gufata umuntu nko ngo ukatangira ukamwinjiza mu isi y'abastari mu bantu bazwi ibyabamare uburyo banyakiranye urugwiro ni ikintu gihe cyankoze ku mutima ku buryo n'uyu munsi nanjye n'impamvu ubuzima mbayeho uyu munsi ntago njya ndenze igohe umuntu uwo ari we wese nubwo yaba ari wa muntu uba munsi y'ikiraro nubwo yaba ari wa muntu ubaweho mu buzima bubi buri muntu wese mufata nk'umwami ko nzi ko nubwo abayeho nabi uyu munsi ino si n'igatebe gatoki ubuzima burahinduka nshobora kuzahura nawe wagendera mu cyogajuru kuko nanjye aho navuye hari kure naho ngeze ni urugendo rwacyari rurerure ni byinshi guhura n'abantu ibyo nagezeho kubera urunana ariko none tubifashijwemo n'inshuti n'abavandimwe harimo n'itangazamakuru n'abanyamakuru muri rusange ni byinshi. Aho Sibomana Emmanuel uyu munsi ageze harimo uruhare rwa buri muntu wese uwo ari we wese ari abasenga
abo dukorana abakinnyi ba teatre abanyamakuru inshuti n'abavandimwe harimo agace ka buri muntu ya hanyuma itangazamakuru waje kurijyamo gute itangazamakuru buriya niryo navuga ngo nasa nkaho ninjiyemo mbere kurenza ibintu bya teatre wabanje kwinjira mu itangazamakuru utaranajya mu mwanzi ya kuko ndibuka ya niko bimeze kuko ubundi ku buzima bwanje yuvuze itangazamakuru na teatre ni ibintu bitagomba gusigana ni ibintu tutagomba gusigana kimwe cyuzuza n'ikindi kuko ibyo ngibyo si ibintu bije none hangaha ni bifite aho bihuriye n'ubwana urumva ni ibintu bifite aho bihuriye n'ubwana kuko ndibuka nkiri ifite imyaka 6 cyagiye umuntu abayitegura kujya gutangira kuri icyo gihe twebwe mu bice nari ntuyemo tujya gutangira muri za 92 tujya gutangira primaire nta za gardene zabagaho icyo gihe nyirango wenda zabaga mu mujyi nta wamenya cyo najyaga njya kuvumba radio mu batonyi ko nta radio twageraga wasangaga umuntu uyifite ku musozi ari nk'umwe babiri nabo ari za radio bitagaza national zifite ibibuye bizirikiranyije urazizi njya kwivumba ariko najyaga kwivumba mu ntuza hagemo nk'ikinamico kuri radio Rwanda icyo gihe urumva navuga ko ejo bundi mwaka ushize mu kwa 7 inzozi nari maranye imyaka 20 ningahe zabaye impamo kuko ubu nsenge ndi no mundamutsa ibintu nifuje ngifite imyaka 6 urumva zabaye impamo so icyo gihe nkaje njya kuvumba amakinamico kuri radio Rwanda icyo gihe giye kiza kugera njya kwiga mu wa mbere primaire bambaza witwa ndere nitwa Sibomana Tanazi ko ngira ngo ribuka ko hari umunyamakuru witwa Sibomana Tanazi icyo gihe sindana mubona simuzi icyantangaje biza kugera babishyira kuri bilete kwa bashyize Sibomana Tanazi ndagenze ari kandi twa Sibomana Emmanuel bilete nkayihisha ni tudega duto duto umwana ashuduka yakoze yataziye yerekeza ibazije kubivumbura barabihindura nirukanse ngeze mu wa 3 secondaire tugeze cyagi cyo guhitamo ibigo amasegisiyo nshaka kanditse literere ndahabura kwa ngone nzakomeza nziga indimi nzagira muri kaminuza na igitangazamo kuri iby'amakina mico ndahabura hari hahari nashatse handitse letre kandi hari handitse literere ndahabura ariko kubwa amahirwe nasanze natsinsanga bampaye indimi nubundi njya kwinga indimi n'ubuvanganzo ngezeyo dusanga hari icyo bitaga radio za radio zo mu bigo z'abanyeshuri aho umuntu ajya kuri asamburema akabwira abana makuru ariko ikigo cyaranyoherezaga kingura ya radio bita sonite kinini n'imibare bakajya bampa n'agahembaza musiki hajya mu gihe nkarya muri VIP igihembwe cyagera wenda bakanshakira nka 5 wenda nakwita yagahimbaza musiki nk'umunyamakuru yari menshi ku munyeshuri so icyo gihe naje kwahura na Samuel nawe yari umunyamakuru naje mpamusanga bamwita Ngendahimana Samuel n'umufotografi akorana The New Times bana we n'umuntu nubaha ko niwe wabo ntinyuye kujya imbere y'abantu none imbere najyaga imbere abantu nkamera nk'ikibindi gihagaze ntangata gihagazeho nkaza ndirimbo za batavuga ngo nk'iki ngo nki ngo nk'ikibindi kitagira ingatango niko nari meze mu bandi so ibyo gihe byararangiye noneho bigeze mu mwaka wa 2017 ndumva ari mu mpera zo mu ntangiriro z'umwaka nibwo narangije secondaire ko mu ntangiriro z'umwaka tukiri mu wa 6 byabaye ngombwa ko batoranya abanyeshuri ko twiga mu ndiza mu kare ka muhanga mu mesozi ya ndiza ahantu wajyaga uteza ubwato bw'umuvure urumva noneho igihe kiza kugera batoranya abanyeshuri bahagarariye abandi harimo ngo ni ba doyer ba chef de classe ba animateri abantu nk'abo ngabo bavuga ngo bingenze mu kigo nangire ko nta rumwe muri abo ngabo ngene nk'umunyamakuru hagara abanyamakuru abanyeshuri bose nyamwinshi tugiye gusura urwibutso rwa Murambi ruri aho bita ku gikongoro mu rwego rwo kugira ngo abanyeshuri bakure bazi amateka y'igihugu cyabo ngenda nk'umunyamakuru uhagarara abandi banyeshuri noneho ngeze yo kurwibutso duhura abavuga ngo ariko hano turi kumwe n'umunyamakuru wa Radio Sarusi nsangana uri ya Eugene Hagabimana nta kuntu wabutamuzi ngirango yabaye umunyamakuru wa Radio Sarusi aza kuba umuyobozi nuko so umva ndamubona noneho najya mvugira kuri radio yo mu kigo mbonye umunyamakuru uvugira kuri FM akamwumva mwizirikaho umva mwizirikaho ariko umva nawe yambereye imfura pe yambereye imfura none ndi rwose mbabarira umfashe nzavugire kuri radio numva uko bimera ku buryo nzavuga abantu bose bari hirya n'indi mu gihugu bakanyumva urumva arangira arabinyemera ampa nimero ye nta simu kadi nyira nta telefone nta kindi sa kintu umva nimero nayo yibitse ahantu sinzi ko hari n'umuntu ari gutwara ku gapapuro ndangije umwaka urangiye 2007 ngo yaramwetereye mu kiruhuko uzarebe umuntu uta telefone umpamagare uzaze umva nagiye ndacumbika zahuye mvuye Nyanza ndacumbika urumva
ndangije ndagenda barabanza baduha training kuri sa radio Sarusi hari inyuma ya stade Huye baduha radio ntuza baduha training batubwira uko bigenda iyo ugiye muri radio ibyo ugomba kuvuga uburyo ugomba kubitegura batuye ngo dutegure ndangije ntegura abampa duplicate mfata duplicate nasaba enye ndategura imbere n'inyuma imbere n'inyuma nyine ndi kuvuga byose habura iminota 30 tugiye ngo twinjire barambwira ngo tuzane ibintu twateguye nekana bya bintu ngo ibi ntaho byabaye ngo nta munyamakuru ya muri studio ngo ajya n'ibintu nk'ibi ngibi uvuga ibiguturutse mu mutwe ariko ufite inkingo z'ingenzi wayi bakoze bacaga papurukangana ni telefone ngo nikahe inkingo z'ingenzi yampaye nka gufata page impapuro nyibwo ni page 8 umva ni ikiza mu kitoroshye gusa twaragiye turavugana ni kubona kandi kana byari muri bya byanditaga special vacances urabyibuka umva turangije turagenda turavuga dukora topic zigenda n'urubyiruko umva baduhaye amasaha abiri mvaza ngo byagenze bite twatangiye niba ntangiye kuvuga natekereza icyo bita ngo complexe d'inferiorité ipfunwa ryo kwisubiza hasi kumva ko we ntacyo uri cyo ubwo tawuse ntangira kugira iryo pfunwa ryo kuvuga ngo se ubwo ntibatubeshye bakadushyira hano ngo atujirishe abone ni muri radio bari muri radio nta muntu uri kutwumva noneho bigeze ahantu bavuga ngo rero mutange nimero iyi niba yo kwa papiro ngo abantu bahamagare gutyo nyine turabivuga tugiye kuba twumva telefone ya Sony turi kumwe n'umutekinisi urazi ko umutekinisi aba atavuga tugomba umuntu aba ngo ara ngo ndahana mpaye nkumva umuntu ari mu ruhenge mpaye ndabuze ko byari nabyo wana umva nahise mbira ibyuya mu biganza hano hamanuka ibyunzwe mpaye ngira ubwoba mpaye gusa karakanyuzemo amasaha abiri yashize numva aribwo mbonye byinshi byo kuvuga sinjye wahera so urugendo ni rurerure tukwinjiye mu itangazamakuru rero 2007 ndataha 2008 nza kuba I Kigali nyine nabwo ni urugendo rutoroshye nza kuba I Kigali ariko 2014 hari ahantu agiye gushaka amahugurwa no kwiga ntabwo ari amahugurwa ni ukwiga gukamera gukoresha kamera no kweditinga ndahavanjye mu masi atandukanye za Nyabugogo mu mujyi he hose nshaka experience 2014 sasa nibwo nagiye gusaba kuri Radio de Senate TV10 bura mu kwinjira mu itangazamakuru mu buryo bwo kubikora mu buryo bwa buri munsi niho natangiye Radio Sarusi bwari uburyo bwo gusaba bw'umunsi umwe na training ariko mu buryo bw'akazi ukora buri munsi ni radio desibura ni irani media nubaha cyane nubwo hari n'izindi nakore cyane se ngikorera ariko hari niho hambereye urufunguzo icyanzu cyo kwinjira muri systeme ntangira ndi umukorera bushake batangira bamase 50,000 bya tike bigera bampa contract y'ibihumbi 200 bigeze bampa ibihumbi 250 ntunga laptop bwa mbere ariho ari wo ngikesha ntunga televiziyo nini flat screen ari wo mbije n'ibindi nagiye ngeraho njya mu bitangazamo kubitandukanye ngira ngo urugendo ni rurerure ya urugendo rwa Sibomana mwarwumvise ni rurerure kugeza uyu munsi aho bakuzi nka papa w'abastar ya ako ko kaje gute byo siri bukora ahubwo se sha papa w'abastar wenda nuko mbaye nkusimbuka abantu ba nyuma yo kuhabwira izina papa w'abastar nahuye n'ikintu gitutu ariko ngo nguzatwereka mama w'abastar ryari ariko nyuma yaje kuboneka navuga ni sanira dore yabonetse buretse so buretse ngiye dushaka kubanza umbwire ukuntu ako ka papa wa star kaje ya papa wa star bite nuko bitangaza makuru nagiye nkorera byinshi hari misango star harimo flash ariko ntago najyaga muri presentation najyaga kuri tele gushaka ama interview aba star mu kigano bita celebs magazine nakundaga guhura n'abastari kenshi gashoboka ko niko kane niyo industry nanimo ya showbiz imyidagaduro naho komeje kwisanga star mu kiganiro Sunday night n'uyu munsi kandi nkibirimo ibyo abastari guhorana nabo rero baza kuvuga ati ni papa abastari ngira ngo umuntu warizanye iryo zina bwa mbere ryinjije amatwi yanjye ni ntuza JP wakoranaga na Kejo niwe muri Kigali hit JP champion bo yabivuze bikino ati nyamara ni papa w'abastar batese kubera iki ABC darisobanura abastar bose nta mustar uva mu hanze ngo aze badahuye ntabwo mu Rwanda n'iki byose kandi uko ntacyo yabeshye ngira ngo abantu bashobora kujya kuri Instagram ngo Sibomana akadomo Emma bajye hari abafuta atandukanye urugendo ni rurerure ha mwabyumvise hanyuma rero umuntu turi kuganira mwamwumvise bamumenye background ye naho ari uyu munsi inkuru nyamukuru iri kukuvugwaho uyu munsi niyo gutandukana n'umukunzi wawe Sani ubundi
banza utubwire Sani mwamenyanye gute mwatangiye gukundana gute bira rero cyane hatari ibintu by'urukundo wenda kuba dukurikiye batarakunda byabagora kubyumva kuba dukurikiye barakunze kuba dukurikiye baratandukanye mu byico bitandukanye basha kubyumva ariko nokuvuga ngo ibintu by'urukundo rwa nyarasane sinabwo ngo twatangiye ku itariki niyi sinabwo ngo twatangiye mu kwezi kunuko ibintu by'urukundo biza buryo utasobanura ni media yavuze ngo by'urukundo namayobera namayobera ni ibintu utasobanura nyine gusa twatangiye duhujwe n'akazi bisanzwe ngirango hari itariki itazamva mu bitekerezo ariko byo ndashaka kubyibagiza bikavamo itariki 25 z'ukwa 12 umwaka wa 2018 nibwo nabonye sani bwa mbere kuva navuka duhuriye kan Kigali mu gitaramo bise cyahuje ibyamamare bitaga celebrities Christmas party ni gitaramo cyateguwe na Demen Badrama urumva so niho twanamubonye bwa mbere sinari muzi ntarwo nari narasomye inkuru yesi nimba nari nayibonye sinigeze mbyitaho urumva mubona turutse hirye ndi kuri kamera mbonye ahingutse mbona abanyamakuru bose bari kuri kamera mbona barakangaranye ngira ngo niri hana uhingutse ya Kim Kardashian umustari ntazi ni umustari bwoko gira mbona arahingutse nyine yamba yakanzu yavuga ko yaguze amadolari 15,000 ajyanyura kuri red carpet ku itapi itukura arifotoza verarangira aragenda sinanabyitaho yuko mbona ko ari umuntu wenda udasanzwe nari najyanye na Irene muri ndahabi twakoranaga mu kiganiro Sunday night mbona aramuzanye ngo tumukoreshe interview ndi kuri kamera baravuze ngira ngo abarebe intuza Instagram yanjye hagana hasi harimo iyo interview bashobora kubona muri kamera hagaragaramo Sunny na Irene muri ndahabi nge nari ndi kuri kamera so mubona gutyo baragenda gusa uko nagiye mbona ama interview atandukanye nagiye nkurikirana uyu ni muntu ki nkumva afite udukarite tugenda tunkora ku mutima urumva urukundo rutagiye ko ntago rwaza yagiye gusa nyine ugenda ugira amatsiko yo kwegera uriya muntu kumwegere umuvugishe umunyingo ni muntu ki ise bira binavuga imbere kamera ni real life urumva byose ni ibintu natekerezagaho none icyankoze ku mutima n'ukuntu yajyanye na Murungi Sabe ahantu mu cyaro urumva sinzi mba barahabonye yagiye ahantu mu cyaro hari icara abona ahantu nyine ho mu cyaro muza bugoye yifatanye nabo bona ko nyine ce bugufi kandi pe tuvugisha ukuri hari ikintu kitari kiza tujya tubona wenda mu bantu bafiteho bageze nk'ibyamamare n'iki kumva ko nimba hari urwego ugeze rwo hejuru utakagombye kwegereza abantu bo hasi n'iki birakwiriye iriya ni karite mbona umuntu aravugisha ukuri mbona mfite ubumuntu kona n'umuntu nyine atitaye ku rwego ruhamba yarimo n'umuntu buri muri wese yibonamo n'utundi dutandukanye so bigenda biza buhoro buhoro rero nisanga nakundanye nawe nuko wisanga wakundanye nawe mbona nta yandi mahitamo aho guretse kumukunda ya niyo uwamubwiye kumukunda ryari uwamubwiye kumukunda ryari ndibuka sinibuka itariki ariko nda byahuriranye n'intoza byahuriranye nabimubwiye ariko atari bwo bwa mbere duhuye twari tumaze guhura kenshi ariko twahura duhujwe n'akazi nka sungubu ndagiye kumubwira ko mukunda nitwaje mikoro ntago bitari professional kandi kuko urabyumva ntago wagiye wahamagaye uwo muntu umustari ngo dukore interview nurangiza interview y'ikiganiro nurangiza nimurangiza ngo ariko rero ngo faranga naragukunze ewa yakunyizamo ijisho ahubwo ubwo ngubwo narabyihore nyine ndindira kongera ngo hari interview abonye kwa Philip Peter bavuga ngo yambaze nta kinya ni iki nyine harahantu byaba bimaze kugira nuko atifuza ko byajya mu itangazamakuru nyine atifuza ko byajya mu itangazamakuru ashaka ko bigumaho ngaho nyine sinzi technique ba Philip Peter na ba Murinda Habirene bakurishije nyine twisanga nyine byagiye hanze nyine arabihakana nyabonye ko abihakana arisaza gusa nyuma yaho twarongeye turicara turabicoca avuga ati niwe ntahandi mahitamo nari mfite niko gukora kuriya nyine ariko etape par etape aho byari bigeze umva ko twateguraga n'ubukwe wikwirukanka aho h'ubukwe naho turahagera ukimara kumubwira ko umukunda mutangiye gukunda kuki yakubwiye ko atajya akunda kubishyira mu itangazamakuru ko wowe kenshi ni wowe wagiye ugaragara mu itangazamakuru wemera ko mukundana ariko tukiri aho ariko sa niwe
ntabwo yeruraga ngavuge ko mukunda ariko tukiraho ngaho nimba wenda hari inkuru zitandukanye wagiye ubona mvuga ngo ni njyewe ubirimo wenda we nta birimo ntabwo ari uko yanze kubivugaho cyangwa se kubitangaza ahubwo ntekereza ko ari uko wenda abanyamakuru wenda batabonye uburyo bwo kumugeraho kuko ibintu ngira ngo ibyo bintu byakaze mbere ya ikintu cyo cyugarije isi kandi icyo gihe ntabwo yari ari mu Rwanda kandi yari ari muri Kenya ntekereza ko wenda abanyamakuru batabonye uburyo ki bworoshye bwo kuba bamugeraho ngo agere kuko nta muntu igeze yimba ikiganiro ntekereza ko habaye uburyo bwa espace bwo kuba bahura ariko inshuro zose yabazwaga ko mukundana ntabwo yabisubiza ntabwo Nese mundi baravuga ngo uravuze ati ntabwo yabisubizaga mu ndimi z'amahanga mu gifaransa baravuga ngo kandi ni nako abakobwa bateye ngo kine dimo konsa ngo ucecetse abayemeye nimba atarabisubizaga nyine abisa kubwira sare nyine hazamo ntekereza ko hazamo n'isoni z'abakobwa buriya hari ikintu ushaka gusaba umukobwa mukundana wa ukimusaba ntago akane hanakwemereye baraba yakwemereye niko bigenda kine dimo konsa urumva ugabandi bantu bafite bakunzi cyangwa baterese baratubwira muri comment aho hasi ntekereza ko uyu muntu acecetse abakobwa nyamwinshi ntabwo ari bose inshuro nyinshi y'umusabye ikintu urumva iyo umusabye ikintu kigendanye bifite bihuriye n'urukundo ukonora aguterekeye amaso arakurebye aratuje buraba yakwemereye nawe niko byagenda oya nakarakanyize mu kasha taka kumenesha mabanga karakanyuzemo ya murakundanye rero sani murakundanye ubu bigera naho bivuga ko mwateganyaga gukora ubukwe nibyo yego ubukwe bwanyu mwabuteganyaga ryari bo ntekereza ko nyuma yaho isi yose si Rwanda rwonyine si bihugu byo muri Afrika isi yose itangarije ko indege zitakigurutse mbega ibintu byose bisa nk'ibihagaze kubera icyorezo cyari kimaze kugariza isi kino cyugarije isi ntekereza ko ibikorwa byose byahise bihagarara ku buryo nta muntu n'umwe wari gukora umushinga uwo ari wo wose ngo yemeze ngo nzawukora mu kuri uko kwezi kuko nta muntu wari uzi igihe bizarangirira urumva amashuri arahagaze imyidagaduro irahagaze ibintu byose nibintu byo guhaha amaduka yose arafunze ntekereza ko kiragiye ikintu cyose cyonyine wari wemere kuba wagura nicyo gikeneye no kurya n'ibintu bifite aho bihuriye n'amasoko icyo gihe ntabwo twari kuvuga ngo turapanga ngo tuzakore ubukwe ryari mu kwa kangahe ku itariki iyihe icyo gihe rero niwa ngo byari biraho ngaho nyine dusenga Imana ngo kino cyorezo kivemo nyuma yaho gisa nkaho kigabanyije ubukana leta y'u Rwanda n'umubyeyi ndayishimira iravuga iti rero abashaka gukora ubukwe mu bukore ku murenge mujye gusezeranya mu rusengero mujye mu kiliziya ariko ingingo yatugongaga nubwo bwose yari akiri muri Kenya kandi atabona ukwaza ngo azenda mu Rwanda kubera indege zitaguruka hari harimo ingingo yatugongaga utiyo ngingo niyihe leta yaravugaga ngo ubukwe mwabukora haba ari ku murenge haba ari mu rusengero ntimwemere gutumira abantu barenze 30 kandi twebwe mu mahame yacu ari ngiye ndu umustari suko ivuga ibigunzwe n'abantu benshi ari nase n'umustari ntabwo twari kwemera ko dukora ubukwe ngo dutumira abantu 30 kandi dufite intego yuko twatumira abakunzi bacu n'inshuti zacu n'abafana bose bakisanzura tugasangira bice cyangwa byinshi bihari buri muntu wese akisanzura iyo ni ingingo yatugongaga ituma tutabasha guhita tubyemeza ku kanya ndumva byari bikaze byari bigeze kure ntago byari byoroshye mwana ntago byari byoroshye mwaganiriye ni ryari wundi mwemeranyije ko kumugomba kubana kuko urumva iyo mukundanye iyo utangiye gukundana n'umuntu ntago direct ahita avuga muhita mwemeranya ko mugiye kubana ni ryari wundi mwicaye mukemeranya ko muzaba rekada ibyo ngibyo nabyo birisabantu yenda ku bantu bari mu rukundo cyangwa barubayemo nabageze gute barabizi nuko bango ibintu by'urukundo ntiwavuga ngo twavuze ryari ko tuzabana uyu munsi mushaka kuvugana urumva mukavugana isaha ugasanga mwagiye mutununaka mugasubika ejo mukarara muvuga ijoro ryose bikarangira mwinda kubirangiza ejo mugahakaza indi idiye nshyashya ntabwo bavuga rero ngo mwabyemeje ryari ngo byagenze gute gusa aho byabigeze ahantu heza pe niyo mpamvu ngira ngo nimba twahuraga nimba wambonaga ku mbuga nkanabagana mfite akanyamuneza nibona ko mfite imbaraga buriya akamubwira umuntu uri mu rukundo ntiwamuyoberwa uragenda nawe ukumva ko kuri umusore nyine ukumva ko ufatika ariko nyine Wari waragiye kumwerekana mu muryango
babimenye ntarajyayo shaje babimenye ntarajyayo kubera iki kubera bari baravuze ngo ngo kubera ikoranabuhanga ngo isi yabaye umudugudu umwe ubwo rero ngo rero mfite umubyeyi umwe mama nabandi bavandimwe gutyo nasanze inkuru yarantanze kumugeraho kuko mbo ntibaba kuri social media barakoresha telefone bisanzwe ariko natunguwe nuko abo duturanye baba kuri social media bagiye kumwereka ibyo babona kuri YouTube interview naye baramubona tugwe byose ati dore mu kazana numva aho bantanze kumuhamagara nzi ko nzajyana gashya nyine nzajyana surprise wese we harabo arawe yarera ku presence mu muryango wabo sha ntago byari bitaraba uretse ko nta nabantu benshi afite gusa nyine aradufite afite abanyarwanda n'inshuti gutyo bisanzwe urumva ya nanjye aramfite kandi nge ndwana meze nka zangabo harya nize mu cy'igihugu zirwana habanga akaba ari ingabo imwe ikarwana habane 10 cyangwa abantu 20 so gusa nyine ahari abantu ntihapfa abandi ya okay ya hanyuma nubwo mwateganyaga kubana na Sani Sani urabizi bivugwa ko yarafite undi mugabo ndetse afite n'umwana birazwe ubwo ni warugiye gusenya urugo rw'abandi ya umuntu utekereza gutyo namwumva nanjye nagiye mbyumva ariko amakuru mfite nge nta mugabo nza afite gusa afite umwana umwana yabyaye nyine umwana afite imyaka hafi 11 urumva ni wenzi kandi kuba afite umwana umwana n'umugisha urumva ntekereza ko ntantuza ntekereza ko nta kibazo cyaba kibirimo kuba nabangiye kubana n'umuntu ufite umwana urumva byaba byiza kuruta ko nabana n'umuntu ambeshya ko ari umukobwa nkazasanga afite abana uwo mugabo we uramuzi se wowe uramuzi ntabwo nge muzi ariko byanze bikunze umuntu mwemeranyije kubana hari byo wagakwiye kubuzi nge ntawe nzi cyetse ntawe nzi cyetse nimba muzi ahubwo ngo mumbwire aha hanyuma rero muri iyi weekend ishize Sani yagize atya akoze live kuri Instagram ari usubuna byita ngo iki nimara byita gushimisha abakunzi be nimara byita gushimisha abamukurikira tsinzi agize atya akora amahano kugeza naho yiyambuye imyenda bira bintu byagenze gutubona njewe ntago abikoze yangishije inama nubwo niyo ari kuyingisha sinari kubyemera nanyi nashidutse mbona kuriya nari mvuye mu majyepfo gutabara mbona kuriya ubwo rero nyine mbona ko ntabasha kugira gute ukibibona ugikubita akajisho kuri Instagram ugahita ubona ko ariko bimeze wakoze iki cyawaramo icyo nakoze nahise mwandikira mubwira nti warengereye irekeraho ngaho byakabije bwabaye iki ibintu nk'ibyo ngibyo wese yabikora ntiyabona message ko yari live ndangije rero mpita ngira gute ndategereza hagi rero nyine mbere yo kubitangaza ku mbuga nkoranyambaga ko nge ibyenge nawe mbihagaritse narabanje nkora ibintu bya gipfura ko nge ndi imfura ndamubwira nti rero ndagushimira ubuzima twabayemo ibikeneye BCD byo nkoreye ibyo nagukoreye n'iki ariko bitewe n'ibintu maze gukora ku mbuga nkoranyambaga nagusaba ko urugendo na rwanje nawe rwarangirira hangaha rwo gukundana birangira gutyo byarangiye nyine wahise umukatira narabihagaritse nabivuyemo ya konabonye bise yakubwiye ko yabitewe n'iki nyine urumva nk'umuntu mukundana byanze bikunze nashobora kubwira ati byagenze gutya cyane abikoze kubera impamvu zinizi yakubwiye ko yabitewe kuri iyo ngingo ni birebire kandi ntabwo ari byiza nda kuba namushyira hanze mvuge ngo ye BCD ngo yanwe yera sinda ye ABC tuye itura hasi n'iki n'abanyangamugayo mu rukundo kandi harakana abonye gatreninga kuri TikTok gitwaza potre gitwaza avuga ati nimba rakonyendenye n'umuntu mugatandukana ntabwo ari byiza kugenda umushyira hanze ndumva namure mwanyemerera nkamurekera iryo banga simukire hanze bikaguma hanga hagati yanjye nawe ko tubiziranye iyo bisobanuriye ariko icyo nabwira abantu bari bazi ko dukundana nawe bamenye ko ntakiri kumwe nawe mu rukundo akomeza urugendo rwe nanjye nkomeza urwanjye ubu abantu mwateganyaga kubana muhisemo birangiza gutyo yanibo ntandi mahitamo mfite ukimubwira se ko iby'urukundo rwanyu bihagaze yakubwiye ngo iki cyawe wumvise abyakiriye gute bo yararize arababara mbona amaso aratukuye nta kintu ari gukora ariko nanjye kuko ari ibyo nari maze kubona ari n'igitutu cy'abantu nabonaga ibintu bambwira n'iki umuntu nkawe twatuzi umuntu nkuriya ibintu byinshi ntanasubiramo ngira ngo kuva natangira gukoresha WhatsApp nibwo bwa mbere nari mbonye message zisukiranya zimbwira ibintu nibaza nakoze iki nabyenze gute ndavuye ntandi mahitamo mfite uretse kuvuga ngo mumbabarire
mpita mpostinga birabintu ariko nabipostinze we yamaze kubimenya nabanze kumusobanurira we niwe wabanje kubimenya wabanje kubimenya nabanje naranamuhamagaye video call turebana amaso ku maso akiri live cyangwa avuye akiva live naramuhamagaye ndamubwira amaso ku maso ndamusomana from A B C D ndagushimira ibi n'ibi ariko kuko ntago ari byiza kuza ukondana umuntu nkaho wenda yakoze ibara rirenze ku buryo ntakiza umubonamo twese ntabwo turaba marayika urumva twese ntabwo turaba marayika tugira ibyo dukora dukosa tukihanganirana ariko nanone hari ikintu gishora kuba ku muntu runaka witirirwaga akavuga ati ntagishije indi nama ntagize gute ugahita ukivamo numvaga hari abantu kango ngo ndi ikigoryi ngo nabo nagomba gushinga ikinyo ku kindi ngo nkihangana tukabana ngo twamara kubana ngo nkahita mbizamura tugatandukana ngo tukagabana ngo birabitaje ngo n'ibifaranga afite nge ntabwo nakunze sani kubera imitungo namukunze kubera nyine icyo namukunde kitari amafaranga kitari iki kuko hari abantu benshi bafite imitungo babanye nabi hari benshi bafite imitungo n'amafaranga bahura batandukana buri munsi. My God, numva bitoroshye. Nuruhe rukumbuzi cyangwa ikintu usigaranye kuri ubu ngubu wavuga uti iki nicyo nzajya nibukiraho sane. Ibyo nari kuzamwibukiraho byose narabisibanganyije. Icya mbere naramufollowinga kuri Instagram ye nahise mwani followinga nirinze gukoresha cya Kinyarwanda cy'umuhanzi Marina ngo kumufollowingura nahise mwani followinga mpita mwana subscribinga kuri YouTube ngira ngo abantu bajyaga babona amafoto kuri status zanjye nibura kane mu cyumweru yajyagaho nka mu postinga nkagaragaza ibikorwa bye ndarimo ubucuruzi bwe n'iki mwamamaza cyase ngaragaza ngira ngo hari ikintu abantu bakunze kujya bamurega ngo yambara ibintu bigufiya n'iki narimaze kujya ntanga amasomo nyine abigenda byumva yambara ibintu birebire ngira ngo amafoto mwajyaga babona kuri status yanjye abaga ari umunyarwanda kazi aho yambaye ibintu bigera hasi bona ko kabisa biri kugenda bicamo ikindi hari amafoto nanifitanye nayo muri telefone yanjye iyi ngiyi ino telefone ni iPhone irimo jiga 64 ariko nibura hari hakubi harimo nka jiga 12 zigizwe n'amafoto yanjye nawe n'amavideo n'iki byose nese mbisiba ibyo mbango niki nzamwukiraho nta kintu nzamwukiraho kuko nahise byose mbisiba hanyuma se iyo telefone ariko bivuga ko ari gift yaguhaye ubundi bazi tubwire ni bwoko cy'iyo telefone na iPhone 6s bivuga ko ari gift ya guha iyo ntago wazajya umwibukiraho cyane aho uzayimusubiza ubizi gute turi kuganira icyo kintu wagisimbutse koko tubiza ubundi telefone uzayimusubiza none se I can't. Njyewe narinzi ko ari gift yaguhaye nse kuki ari telefone kuki utavuze uyu mupira kuki utavuze izi nkweto ahubwo nyine nabyo wakabyibajije kubera ikimeze telefone kano kantu uzagakati reka tugisimuke icyo kibazo kirakuri hanyuma iyo telefone yo ntabwo ari gift yaguhaye wazajya yambo ntekereza ko kubasane yampa ibintu runaka yampa impano runaka ya telefone eso yaranyijogonye aya nabwo bimwe babimusubije cyane n'amafoto wayasibye tuvugisha kuri telefone ni igikoresho cy'ibanze telefone ni igikoresho umuntu akenera mu buzima bwa buri munsi urahamagara ujya ku mbuga nkoranyambaga n'iki numva ntacyo byabitwaye iyo ntabwo wayimusubiza aramutse arayimpaye sinayimusubiza aramutse yarayiguhaye sinayimusubiza ubwo bivuze ko atari we wayiguhaye mbo natse ko nayimpaye ntacyo byabitwaye gusa ariko hari ibintu umuntu yasiba nk'amafoto ku mwani followinga ariko ari nka telefone so telefone natinyuka kugirara sinayimwe nta muntu nibye nta muntu agize nimba ari gift umuntu yampaye runaka tumwite X sirumva nagera koko ndayikeneye
akoje mwana umva mbwira nyuma rero yuko utandukanye n'umuntu mwiteguraga kurushinga mana nago babyoroshye biba bikomeye uriyumva ute urumva uwamaze kubyakira gusa amaze kubona ko amaze kubona ko kubaho no kubana navuga n'umuzo busanzwe kubaho no kubana na natabawe bo byanze kunza harukuntu mu mutu usa nkuvangiwe niki none hari n'ukuntu uhora n'igitutu cy'abandi bantu nyine harabishimira ibintu bibi byabaye ku muntu abo nabo barahari hari nabantu bamba hafi bakanyihanganisha bakampana ingere ndazaho byabaye kandi umuntu ubuzima bugakomeza urumva nabo ho byarangiye nabi bigera kure cyane nge sindi muri cyo kiciro so maze kubona ko nyine kubaho no kubana nyine kandi ashimira abantu bakumye kunyereka ko nyine turi kumwe ya harano banyine bakoreka ko muri kumwe muri mu byiza hari nabandi bantu bakwereka ko ibibazo bivutse ari umwanya wo guprofita kugusonga abo nabo barahari reka nshimire abantu bose babanye bakomeje kuba nyine ko turi kumwe ya umuntu ushaka kubyumva bwatsi songo ari maritakijwe ibikira ariko buriya tubyene mu bundi buzama tuvuye bwo kurya umuntu wijuse ntago yabarira ushonje uko inzara iryana urimo byumva n'umuntu wenda ubayeho neza mu ari meze neza mu rukundo niki ntago ajya kubarira ngo akashanga urango bari mu bikira bira nibyo bimubabaje di so ninjye ubuze icyo gisenyutse muri njyewe niki n'umwanya natanze nataye umwanya nataye ibyo nateguraga kandi gutereta biravuna kugira ngo uzabone umuntu muhoza niki ntago babyoroshye gutereta biravuna gutereta kujya kuvuga ijambo ukagirana ugasanga umeze ndivugara wale kubona kaya ni ikintu gituritse ara bavuga ariko ko wagize depression bitewe nuko batandukanye na sani utabishakaga sha depression sinzi hariya bitaga guhungabana no kugira gute nabanje ntabwo navuga ngo narwana nagize depression ahubwo wenda nabaye nkumva ntazi ikintu mbaye nkucanganyishwe nkibaza mbere yo kugira yo gupostinga biramyuma yo kumubwira nkabona ahuye n'igitutu yahuye nacyo mbo nkabona Yarize namura mu maso nkumva ngize impuhe amaso yatukuye niki nawe ukabona kuko arimo araregereta niki nanone nyuma mpita mbiposte ku mbuga nkoranyambaga mpura n'ikintu gitutu cy'abantu nyine banyandikira ibintu bambwira n'ingiye ubizi sinzi aho natanze interview kuri televiziyo imwe yo muri iki gihugu bashyize ku ntoza kuri YouTube mbona hariho commentaire nka 380 ngira ngo zimaze kuba 500 vunavuga ibyo yishakiye haya muzi ko byano bitoroshye nkibaza kubera iki hari abantu bafatirana umuntu mu bibazo bagashaka kumwongerera ibindi no kumusonga n'iki n'iki nkaho bo batari muri iyi si badashaka guhura n'ibibazo ntegeza ko ibyo bintu bidakwiriye nimba umuntu babona ari mu kibazo runaka nibona nta kintu wamufasha yakwicurekera ibintu nibibiri naho gusa nkaho umuntu bamukina kumubyimba nkaho umuntu aguhe mu rugo wenda igihe kitazagira ngo aruvemo innocent isakaye abantu bajye bacisha make babane neza n'abantu nibabona umuntu ari mu kibazo runaka uko cyaba kimeze kose ushaka gusanga enda akabazo gato runaka afite we ntacyo kakubwiye ariko kuri we kamuremereye nk'umusozi cyase nk'umuntu wikoreye umufuka w'umusenyi siboma tugana ku musozo w'ikiganiro tugiranye tugana ku musozo ahari abantu benshi bavuga ko ibi byose uri kubitangaza kugira ngo umenyekane mu rwego rwo kubakira izina kuri sani abo bantu ibyo byo wabivuga hiki bo abo bantu pe umuntu bitekereza gutyo namwumva namwumvije na kwijana kandi nda nange nishyize mu rwego rw'umufana mu rwego rw'umuntu uri aho ngaho iyo ngiyo nange namwumva nange niko nshobora kuba nabikeka ariko ibyo ngibyo ndabyemera hari n'abantu bakunze kubikoresha agashakije cyatuma we na runaka w'umustare ndawe atari umustare kugira ngo bavuge ngo uri umustare yantenda uri umuntu namugurisha amafaranga ntayinyije uturungutungu kugira ngo bamuvuge amuzamukireho ariko ngira ngo hari ibyo watangiye umbaza dutangira kuri ze tuganira sane igihe wamumenyeye ushobora gusanga waramumenye nka za 2018 deja sane yinjiye muri systeme y'imyidagaduro ngende umustare nge navugiye kuri radio bwa mbere radio Sarusi mu mwaka wa 2007 waruzisane 2008 waruzisane 2009 waruzisane 2010 waruzisane ntiwamumenye nibura za 2017 2018 siko bimeze nimba aramenye 2018 ninjiye mu runana 2010 mu mwaka wa 2012 ntangira kuvuga hirya no hino mu itangazamakuru yasanze ngende umustare na muzamukira hose gute yantanze mu kibuga se
ntago ntago ari ibyo ngibyo ababitekereza gutyo nabumva ariko nange mukuye kunyumva ko atari ku muzamukira ko ngiye asanze ndi umustar ijambo wamubwira rero dusoza ijambo namubwira nuko ibikorwa yakoze ibyatumye mfata kino cyemezo cyo guhagarika umubano na rimfitanye nawe namusaba ko yabihagarika kugira ngo nubutana nahura n'undi musore babagirana ibihe by'urukundo byo gukomezanya muri ubuzima atazaba yahura n'icyo kibazo cyo kuvuga ngo barashwana bapfuye ABCD ikindi namusaba nyine nukujya yumva nyine ibyo abantu be b'inshuti bamugiraho inama yenda ikindi nanone ndebe ku bantu nyine bo hanze bagumye bamube hafi abasenga bamusengere kuko nta muntu uri barigira nta muntu wishobora urumva ariko ikindi gikomeye ariko ndashaka kukibwira abantu rusange bakunze gukoresha social media ariko by'umwihariko abasomyi babita abasomyi abaviewers bano ba bajya kuri za Instagram bajya kuri za YouTube kureba indi byo twa postinzeho abo bantu monsherane ndabibariza ikibazo kubera iki abantu nyamwinshi mukurikira social media mukunda ibintu byagenze nabi ntabwo ariko nshyigikiye ibyo Sani yakoze ndetse n'ibyo yakoze byatumye mpagarika umubano n'imfitanye nawe ariko ubu ngubu navuze ngo nidukomoro cyo dukome n'ingasire sinzi Sani nimba ari ingasire cyangwa se ari urusyo ariko kimwe muri ibyo ngibyo abandi basigaye nibo ngiye kubwira kubera iki iyo ushyize inkuru yubaka inkuru ikangurira abaturage inkuru ikangurira abanyarwanda gukura amaboko mu mufuka bagakora inkuru ikangurira abantu bakoresha ibiyobyabwenge kubereka ibintu nk'ibyo ngibyo inkuru nziza kuki mutayireba ngo umuyirebe twaka igihugu cyacu ariko umuntu yashyiraho wenda nk'inkuru wenda ibishegu ibintu bibi gusanga abantu barisukiranya bagira ni ikibazo gikomeye ibyo bintu bikwiye guhindura muri comment ya ntekereza ko ni ibintu dukwire ntabwo ari bombwira ngo twese turibwe ndibwira nanye ndimo ariko ibi ni ibintu bikwire guhinduka kuko usanga za YouTube nyinshi zifite za views nyinshi ari ibintu bifite aho bihuriye n'ibintu bitameze neza abarwanye abatandukanye abashwanye ariko kuki inkuru yigisha abantu kuki batayireba kuki tutayireba ya ubaka kanya sani aguhamagaye akagusaba imbabazi kubw'ibyo yakoze mwakongera mugasubirana wabyemeye ariko njye namubwiye nibyo nabwiraga abantu bavuga ngo njye nanze Sani ngo namwanjye ntabwo nanze Sani njye mu mutima wanjye nirinda ko hari ikintu kibi cyajyamo urwango n'urwa Satani Imana ide cyangwa se Yesu ideni badusigiye ideni Yesu yadusigiye n'urukundo dukunda abantu b'Imana ntabwo nakwanga Sani si njye wamuremye ntabwo nzi uko abayeho si njye umuha ibyo kurya si njye uzi iki ariko icyo nahagaritse ni urukundo twa dufitanye urumva ibyo byo kuvuga ngo nanjye ndabyumva ntabwo ndi kukubwira ngo urukundo rusanzwe ndavuga urukundo rujyanisha ku kubana kw'abantu babiri umugore n'umugabo ibyo yakoze byarabaye waramukatiye byararangiye ubaka kandi ashaka gusaba imbabazi ahubwo yadusubirane wabyemeye umva nyine nkubwire nge aramutse tinyuze kavuga ngo ansembe babazi ngo ibyabaye byarabaye nabwira nti reka nyine byarabaye tube inshuti zisanzwe kuko nubundi nshobora kuzisanga nahuye nawe mu buryo bw'akazi ko ngenda umunyamakuru mu myidagaduro we n'umuhanzi ariko icyo gihe n'ubundi tuzahura nyine ku bw'akazi nimba ari interview ngiye kuma nk'uko ntago naba nahuriye nawe mu gitaramo runaka urumva ngo mpenda ikiganiro n'abandi basitarene ngo munyireho kandi nawe ntago icyo gihe naba nkorera we naba nkorera audience ikeneye kumenya amakuru ya Sani nk'umustari nk'uko nakoresha n'undi mustari wundi tunkakoresha interview bisanzwe ntarubanuye ku butoni nguvuge ngo we twarashwanye ngo singukoreshe interview icyo gihe naba nisha akazi urumva nta nubwo byaba ari kinyamwuga namara kumuha interview akagenda nanye nkagera nkatangaza inkuru sinjye kumugerekera sinjye kumuhimbira inkuru nkayitangariza abafana be nkakora akazi ngomba gukora nangiza nkagera gute nkigenda bakigendera murakoze cyane sibo murakoze yabwo nanye ndashimira BTN kuba BTN TV nyine televiziyo yanyu kuba mwangira icyizere mukampa uyu mwanya kugira ngo tubashe kuganira abantu bamenyere yarite bamenye ukuri bareke kugendera ku bihuha biba biri hanze ahangaha ikindi ndagumya kubwira abakunzi bacu badukurikira mu runana kumya gukunda ikinamico urunana kandi kini nk'uko Patrick mu runana akina ya role y'ibinuza y'uburara aho yigisha abantu kurya ibinyoni kwisiga mu korogo babireka kuko ni inzira
imigambi ko bahubwo bahinduka bakaba abana beza byubakira igihugu cyabo ndumva ricyo nabwira abantu ikindi bankurikira ku mbuga nkoranyambaga zanjye zirimo Twitter ni Emmanuel Siboma rimwe cyangwa se bakajya kuri Instagram yanjye siboma.ema ngira na YouTube channel yitwa Isoko bw'amamare TV hakunze kuba hari ibyegeranyo by'abastari ndumva nta kintu akoreho kindi bagumye gukunda ababo bakunde abahanzi babo bakunda ibyacu bakunde abahanzi nyarwanda tuzamurane dute imbere ya ya akoze.